Kongere tubahe ikaze abakunzi ba torotoro uyu munsi rero murasohozwa na niyo yita Jonathan. Uyu munsi turaganira ku mashini yitwa Les Machine. Cyangwa se ni imashini ikoreshwa ahantu bita muri workshop cyangwa se hahantu haba hateraniye ibimashini byinshi bikoreshwa mu mirimo itandukanye. Wakwibaza tu rero Les Machine umuhinzi ayikeneye mu biki? Imufasha iki? Uyu munsi twagiriwe Imana ntago bisanzwe kuko turi kumwe n'umuntu ufite ubumenyi buhanitse cyangwa se ni injeniyeri akaba araza kudusobanurira iby'iyo mashini muri rusange ndetse n'uburyo umuhinzi w'umwuga ayikeneye. Reka tumusabe atangire atwibwira. Ngiye kwirirwa njyewe nitwa Uwitonze Flora, ndi mama w'umwana umwe. Haba nkora mekanike ikunzwe kwitwa mekanike generali kuko mekanike ziratandukanye. Haba mfite ubunararibonye bugera ku myaka irenga 9 muri uyu mwuga w'ubukanishi bw'amamashini. Murumva rero ko umuntu turi kumwe rwose ni inzobere ni impuguke mu bintu by'amamashini kayo ngayo. Imyaka 9 ntabwo ari ikintu gitoya cyane. Mwibuka gukora subscribe musharinge ndetse mugeza n'ikindi kibazo mwagira mwatwandikira muri comment tukaba twabasha kubasubiza. Les Machine ni imashini yifashishwa muri mekanike generale. Ikora ibintu byinshi bitandukanye, ishobora gutobora imyenge, ishobora gukora ama pièce de rechange. Ubwo pièce de rechange twazita nka pièce yifashishwa mu gihe ushobora kuba ufite imashini cyangwa icyuma runaka gifite ikintu gikora ariko cya cyuma kikangira ukaba utari bujye gutumiza icyo cyuma hanze. Iyo mashini rero Les Machine iragufasha mu gukora ibyo byuma byose bigiye bitandukanye. Ni imashini y'ingenzi irakenerwa cyane kuko irafasha cyane mu bintu byinshi. Hanyuma ubundi izigira ubwoko butandukanye. Zose ni Les Machine ariko ziratandukanye. Iyo twifashisha twebwe ahangaha muri mekanike ikora ibyuma, icunga ibyuma, ni imashini icunga ibyuma. Ariko hari izo ababanje bifashisha. Zozo ziba zifite ubushobozi bwo gucunga imbaho. Ariko twebwe ahangaha turibanda cyane kuyikora ibyuma kuko ni nayo ikoreshwa ahangaha iwacu muri mekanike. Les Machine rero ifite ibice byinshi bitandukanye. Ifite ibice bishobora kuba biri demontable, ikagira n'ibice biri fix. Hari nk'ibyo twita headstock cyangwa se coupe fix. Hari n'ibyo twita tailstock cyangwa se coupe mobile. Aho ngaho rero kuri headstock cyangwa se coupe fix habamo ni nkaho hariho harimo za gearbox, harimo box gears, harimo ibintu byinshi bitandukanye. Rero harimo ama gears agiye atandukanye ariko ni igice kiba gifunze ku mashini ku buryo ureba n'amaso gutyo udashobora guhita ubibona. Haba harimo icyo twita hafunzeho icyo twita track cyangwa se mandre mu Gifaransa. Iyo track rero niyo idufasha guhorudinga PS tugiye gukora. Chake rero ntabwo iba iri yonyine, nayo iba ifite icyo twita jewels. Jewels twazita nk'amenyo, n'amenyo afungwamo ya PS ugiye gukora. Tukagira rero icyo gice cyitwa tailstock. Tailstock rero tuyifashisha mu bintu byinshi. Tailstock iyo uri gukora PS ifite uburebure bunini cyangwa se ndende cyane, igufasha guhorudinga igice kimwe uba wagifunze aho muri chuck, ikindi kigafungwa aho muri iyo tailstock. Nanone kandi utangiye gukora hari ukuntu ugomba gusentaringa cutting tool yawe ugiye gukoresha. Kuyisentaringa rero uyisentaringira kuri iyo tailstock. Hanyuma ifite igice cyitwa carriage. Carriage rero iba ifiteho ibintu byinshi. Carriage ibiriho tourpost. Tourpost ni igice dufungaho cutting tool tugiye gukoresha. Cutting tool ziriho z'ubwoko bwinshi ariko
cyane cyane tour post ishobora guhordinga ibifite imyanya ishobora guhordinga nka cutting tour nk'ebyiri ariko akenshi dukunze gukoresha hino hanyuma dufite ikindi gice kitwa read screw read screw ibiri kumwe na read screw yifashishwa mu gihe uri gukora filetage cyangwa se threading hariho settings ziriho kuri ya headstock settingiraho iyo read screw rero niyo settingiraho igihe ugiye gukora filetage dufite igice cyitwa bed cyangwa se bira bice nyine imashini isa nkaho ibiteretseho cyangwa se tugita bati mu gifaransa ibyo bice rero aho ngaho iyo bed rero nayo ni igice cy'ingenzi kuko ni nk'igice kiba gihorudinze imashini yose muri make rero urebye ntago nagiye muri detaye zose ariko ibyo nibyo bice by'ingenzi kuko ntago twajya muri detaye zose hariho na parti yayo ire electrique ariko ibice by'ingenzi cyane parti ziri mekanike nyine nizo ngezo cine yacu rero ikora imirimo myinshi itandukanye ubwo twebwe tubyita operasiyo ariko ubwo ni nk'ubwoko bw'imirimo ikora ishobora gutobora umwenge ushobora kuba ufite IPS yawe ukaza uratubwira ati ndashaka ko muntoborera umwenge mungana gutya iyo operasiyo iyo RF machine irayikora ushobora kuba ukeneye gushyira filetage cyangwa se threads mu cyongereza ku IPS yawe iyo ibyo ngibyo rwose iyi machine irabigukorera ushobora kuba ukeneye ufite icyuma ushaka guturuna mu buryo buri kone ufite icyuma gisongoye wenda uburyo buri kone ni nka kuriya kereyo isongoye kereyo kugira ngo ikore ukuntu ibisongoye niyo forume twita konike ikora iyo operasiyo yitwa tepataning ushobora kuba ukeneye wari ufite umwobo ariko ukeneye kuwongera iyi mashini DF machine irabikora iyo operasiyo niyo operasiyo twita boring ushobora kuba ukeneye gukora hari ibyo twita chamfering hari operasiyo twita chamfering iyo ngiyo yo ikorwa mu gihe hari ukuntu ufite PS yawe ariko edge zayo ziri sharp ku buryo zishobora kugukomeretsa cyangwa zikakwangiza iyi ref machine rero idukorera iyo operasiyo yitwa chamfering ibyo ngibyo irabidufashamo ushobora kuba ukeneye hari ama PS aba ari himihiro dufite operasiyo twita naring imashini ikora iyo mihiro imihiro ibiri kuwaze tubyita naring iyi ref machine yacu ushobora kubikora ushobora kuba ukeneye hari operasiyo twita straight turning ni igihe ufite PS yawe ariko ukaba ushaka kugabanya uburebure bwa ushaka kugabanya diametre yayo diametre ubwo ni umuzenguruko w'iyo PS iyi mashini irabikora ushaka kuba ufite PS yawe ikaba ari ndende ushaka kugabanya uburebure iyo operasiyo twita facing EF machine irabikora muri rusange rero iyi mashini ni imashini y'ingenzi ifite ama operasiyo menshi cyane ikora ku buryo rwose ni imashini y'ingenzi mu bice byose atari no muri mekanike gusa n'abandi bantu barakenye bakora ibintu bijyanye na engineering mu buryo butandukanye iyi mashini rero umuhinzi w'umwuga ukoresha turuturu ni ingenzi agomba kuyikenera ati kubera izihe mpamvu iyi mashini torotoro ifite ama PS de rechange ifite ikozwe mu byuma kandi twababwiye ko bimwe mu bintu by'ingenzi ikora iyi mashini ikora PS de rechange cyangwa ama PS umuntu ashobora gukenera yangiritse ku yindi mashini ntago rero umuhinzi w'umwuga yaba akoresha imashini itazagira akabazo itazangirika torotoro ntago yaba itazangirika rero igihe iyo torotoro yangiritse ishobora kwangirika ibintu byinshi ushobora gukenera amapini ya mapini bafatisha kuri trailer ibyo ngibyo rwose iriya RF machine yacu irabikora ishobora kugira akabazo kuri PS runaka uraza rwose umuhinzi w'umwuga aho ngaho abari akeneye yuko ya PS najya kuyikoresha nta yindi mashini azayikoresherezaho ni iyi RF machine murumva rero ko
irenfu mashine ifite ikamaro ku muhinzi wenda n'uburyo dashora guhita wumva ko buri direct ariko byanze bikunze ugomba kuyikenera. Irenfu mashine rero nk'izindi mashine zose ikenerwa gukorerwa maintenance kuko imashini yikora ishobora no kwangirika. Ariko iyi mashini nkuko tubizi habaho ubwoko bwinshi bwa maintenance, hariho izo twita preventive maintenance, ni za maintenance ushobora gukora mu gihe uri muri irinda yuko imashini yazagira ikibazo. Muri izo maintenance rero haba harimo ibintu byinshi bitandukanye. Imashini ikenera amavuta, ntago imashini yakora idafite amavuta, ikoresha amavuta y'ubwoko butandukanye. Haba harimo amavuta yo muri gearbox, haba harimo amavuta ukoresha ku zindi parti ziri parti muvante cyangwa se parti zimwe na zimwe zikorana ziba zikeneye amavuta ko uziri briefi. Iyi refu mashine rero maintenance yayo igenda ivariya bitewe n'igihe uyikoresheje, bitewe n'uko uyifata neza. Prisi uyikorera za maintenance z'ingenzi zibanza, prisi itangirika cyane. Izo maintenance rero ukora ushobora guhitamo ukavuga ati nyuma ya buri mezi atatu ngomba kujya nkora maintenance. Ya maintenance ya mavuta washyizemo mbere ugomba kuyavanamo kuko hari ikintu twita viscosity y'amavuta. Amavuta iyo uyashyira mu mashini uri kuyikorera maintenance, viscosity yayo ibiri hejuru. Ariko uko igenda ikoreshwa ya viscosity y'imashini y'amavuta igenda ishira kubera iki imashini iba yakoze ibyuma biba byikubanyeho, nihabura hari utuntu nk'uko tuba turi guhata ibyuma, hari utuvungukira tuva ku byuma dushobora kutwita nk'amarimaye cyangwa se amachips cyangwa se kopo mu Gifaransa. Utwo ngutwo hari igihe tugenda duhunguka tukinjira nk'ahantu mu mavuta, urumva rero ayo mavuta agenda atakaza agaciro. Buri nyuma y'amezi atatu ugomba gukora nk'icyo twakwita vidange, y'amavuta ukayavanamo, wamara kuyavanamo ugashyiramo amavuta mashyashya. Imashini ikenera gushyirwaho, hari ibice bishyirwaho grease nk'ayo amagears cyangwa se amangrenage abakenewe kugira ngo icyuma gikubanaho n'ikindi, byanze bikunze haba harimo frotoma. Frotoma rero iyo ibayemo icyo gihe iyo PS ishobora kwangirika mu gihe utashyizemo grease. Dukenera na grease zo gushyira muri icyo gihe turi gukora maintenance. Hanyuma mu rwego rwo gukomeza kuyifata neza, nabyo biri mu rwego rwa maintenance, dukenera nk'iyo uri kuyikoresha hari ibyo twita lubricant cyangwa se lubrifier. Iyo icyuma kiri kwikuba ku kindi hari ibintu byangirika, ari cya cyuma uri gukoresha icyo twita cutting tool, ari na ya PS uri gukora. Ibyo rero bisaba gukoresha ayo mavuta yitwa lubrifier kugira ngo alibrifie ibyo biko ari iyo mashini ari icyo kiri gukoreraho kugira ngo bigende. Hari ibyo twita tool life kugira ngo bigende byongera igihe imashini yari kuzamara itangiritse. Muri make rero refu mashine maintenance yayo ni maintenance iri hejuru nk'izindi mashini zose, ariko mu kwirinda yuko yagira ikibazo ni byiza gukora izo maintenance z'ingenzi uba ukwiye gukora mbere kugira ngo itazagira ikibazo kiri totari utarabimenye mbere. Muri izo rero maintenance z'ingenzi n'imashini iba igomba guhanagura. Niba wayikoreyeho urahanagura ya makopo aveho cyangwa se izo twita chips ziveho ukayihanagura neza, ugasiga unayishyizeho ya mavuta ahantu kuri za parti ziri mu vante ku buryo zidashobora guhura n'umugese kuko haba hagiyeho izo lubrifier. Kandi izo lubrifier rimwe na rimwe ziba zirimo amazi kugira ngo wirinde n'uwo mugese ukenera nyine no gusiga izo parti zimwe na zimwe ukazisiga amavuta. Ndumva rero maintenance ya refu mashine n'ibyo ngibyo by'ingenzi. Tubonye rero uburyo umuhinzi w'umwuga akeneye iriya mashini yitwa lathe machine kuko idufasha mu bikorwa bigiye bitandukanye. Urumva mu PS bacura nazafasha iki, nazafasha kuri ino torotoro mureba hano kugira ngo ibashe gukomeza imirimo yayo ya buri munsi. Hanyuma rero dushimire enjeniyeri Flora nkuko yatwibwiye ku kiganiro aduhaye cyangwa se ku nyigisho aduhaye, ariko tutari twamurekura
reka harakabazo kamatsiko ngize umuntu umukobwa cyangwa se igitsina gore bacyumva yuko engineering cyangwa se ibintu by'ubumenyi buhanitse ko ari ibintu bikomeye cyane ko ari ibintu wenda byahari abahungu gusa ni izihe nama yagira abakobwa batoya wenda bashaka kwiga engineering ku buryo bumva batinyutse kandi we abimaze mu imyaka 9 arumva ko inama araduhereza iraba rwose ari ya nyayo ikintu navuga rero ku bakobwa bashaka kwiga engineering bashiri kugoba nta kikuba gihari ntago ari ibintu utashobora kuko nkanje nihereyo nk'urugero wenda natangiye kwiga iyi mekanike nkimara gukora ikizamini cya Troncome nagiye kwiga muri Tomuri niga mekanike generale ariko nyitangira wenda nanje ntari nzi yuko habaho mekanike automobile ntago nari nzi ki mekanike yaba mashini ba ariko nayigiyemo mbona ibintu bikorwa bisaba ubushake ubushake rwose urakora ukabishobora mbona ibintu bikorwa imirimo utangira wiga ibintu by'ingenzi ntago uzagenda ngo bahite bagufata ngo bakujyane ku mashini bakugere ngo ujya kwikanika hari ibintu banza kwiga by'ingenzi ese ikicyumba nagikata nte n'amaboko yawe kandi ntagaba ari ibintu bikomeye ibyo bintu rero nawe wabishobora umukobwa wese bisaba wiyumvemo ko ufite ubushobozi wiyumvemo n'ubushake uyu murimo wa mekanike abakobwa wenda baritinya harabo wasangaga nkanjye urugero harabo wasangaga avuga ati hari ahantu hari amavuta muhoramo bira bisarubeti muhora mwambaye ati birabe mwoya hoya n'iby'abahungu ariko urakaraba ugacye hari umwambaro w'akazi hari n'umwambaro wo gutembera ntago kuba ugiye muri mekanike bivuze ko ugiye kuzahura mu mavuta ugiye kuba mu mashini urakora akazi ukakarangiza ugacye umwambaro w'akazi ukajya ku ruhande rero muri ibyo bintu byose rwose mekanike wayishobora kuko hari n'abahungu baba atabizi agacye cyangwa se igitsina gabo agakenera ubufasha kuko mekanike RWID cyangwa se engineering RWID hari umuntu warize amashanyarazi warize iki akenera ubufasha nawe akaza kukubaza cyangwa se umuntu usanzwe wize ibintu bindi za management n'ibiki hari ubufasha akenera akaza agasangura namufashije kandi ari umuntu w'umugabo araho wenda akora muri banke agira ate yirirwa bara amafaranga ariko yaza nawe ukamufasha mu byukora rero bisaba ubushake n'ubushobozi buzamo ariko cyane cyane ubushake rero nta kwitinya rwose mekanike ni ahantu heza cyane wafungukiramo ibintu byinshi cyane ubikoze ubikunze wanabishobora turabashimiye cyane murakoze murumva rero ko mekanike cyangwa se na engineering byose ni ibintu bisaba ubushake ntabwo ari ibintu byahariwe abagabo cyangwa se abahungu bize ngo abantu bose babyiga kandi bakabikora neza mwumvise imyaka 9 ni ikintu kitoroshye ubwo rero turabashimiye cyane tuzasubire ubutaha mwibuke gukora subscribe ndetse mwadusura no kuri website yacu wa3@.rtr.rw bye.